Yes, nari bibabwire ko ntari butinde mita nza nkuzaniye n'abatumirwa ngufitiye uyu munsi muri Amamara Showtime. Ni ukuvuga ngo hari ibyo bamenyereye ko tuba twatumiye abahanzi batangira bakubitira amakapera. Uyu munsi siko bimeze ahubwo kubera igikorwa kidasanzwe kiri kuba kirushanwa rya Miss Run. Uyu munsi nabatumiriye bamwe mu bakobwa bari kuvugwa pe muri iri rushanwa. Yes, reka bahite batangira batwibwira ubundi turakomeza kuganira nabo. Karibu cyane mwese ba Nyampinga beza cyane. Mwakoze cyane kuza kuri BTN TV. Mumeze mute? How do you feel? Irushanwa aho rigeze muri kumva mumeze mute? Ku giti cyanjye meze neza. Umeze neza wowe? Nanjye meze neza. Yes, mwabyumvise rero ko bameze neza bose. Hanyuma reka noneho dutangire batwibwira kugira ngo dukomezanye. Murumva ko bameze neza nta kibazo bafite. Watangira utwibwira noneho wowe? Njyewe nitwa Mutesi Leah. Mutesi Leah. Yego, mfite imyaka 22 y'amavuko. Ni umwe mu bakontestanti ba Miss Rwanda. Yego, Mutesi Leah. Hanyuma? Njyewe nitwa Umuse Buselinda. Myaka 21 kandi ndi umwe mu bakobwa bari guhatanira ikamba. Mu bakobwa bari guhatanira ikamba rya Miss Rwanda. Muzi kumfasha mwongere n'amajwi kugira ngo bize ibyo n'abantu bari kubumva bize baze kubumva neza. Siko bimeze? Yes. Hanyuma Nkusi reka bari bo bemeraho. Ubundi Nkusi turetse kuvuga ngo ni Nkusi Leah, ubundi Nkusi burahari mu ntoki. Nkuko nari nabivuze, Nkusi ni umukobwa ufite imyaka 21. Ndi guhatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2021. Ndi mu ntara y'Iburasirazuba. Mvuka mu muryango w'abana 8, abakobwa 5 n'abahungu 3. Yego, nubwo ari byo. Yes, umukobwa. Amashuri angana gute? Amashuri narangije segonderi 2019. Ndateganya no gukomeza kwiga kaminuza. Uteganya no gukomeza? Wize mu biki? Nize muri REG, Literature, Economics and Geography. Yes. Hanyuma mbere yuko njya kuri Leah, Linda, kubera iki wumva wowe ugomba kuba Miss Rwanda ubundi? Icya mbere impamvu numva ko ngomba kuba Nyampinga w'u Rwanda ni uko ibisabwa ndabyujuje. Ikindi ni uko ngira ngo nshyire umushinga wanjye hanze. Yego. Yes, mbere yuko imishinga turaza kuyigarukaho nyuma, reka ahubwo tujye kuri Leah. Ubundi Leah ariko niba agaseka wenawe. Ubundi tubwire mu ncamake, Leah ni muntu ki? Leah ni umukobwa umunyarwandakazi w'imyaka 22, nkaba mvuka mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru, akaba ari nayo intara mpagarariye muri aya marushanwa. Ikindi niga muri kaminuza umwaka wa 3 ubukerarugendo, nkaba niga muri UTB ishami rya Kigali. Ishami rya Kigali. Wowe kubera iki wumva ushaka kuba Miss Rwanda? Icya mbere ni uko nifitiye icyizere, ikindi ni uko mfite umushinga ufite icyo wageza ku Banyarwanda muri rusange. Ikindi ni uko ibyo irushanwa risabwa byose yumva ko mbifite. Byose urumva bifite. Ni ikihe kintu cyiza karite wiyiziho uvuga uti nanjye ndakiyiziho ko kiri perfect? Karite nzi kuganira. Kuganira urabizi? Nita, wowe ni iki wumva kuri wowe kiri perfect? Nanjye nzi kuganira no kunguka inshuti vuba. Kunguka inshuti vuba? Ubu nanjye niyongereye mu nshuti zawe? Aho ndumva ari sawa cyane. Leah, inkuru yawe yavuzwe cyane. Ubundi Ali Kiba mwamenyanye gute? Ali Kiba twahujwe n'umwe mu bantu bagize famiye yanjye. Niwe wabahuje? Yego. Hari nka ryari buriya? Hashize nk'igihe kingana? Hashize igihe kinini. Ntabwo nibuka ni ryari. Kuva ubwo mwita mwibera abashuti tu? Turi abashuti. Ejo bundi ndagupostinga, wabyumvise ute? Wiyumvise umeze ute? Ari gusaba abantu bamukurikira ko akurikirwa n'abantu benshi, ikindi ni umusitari. Ubu ukibona gushyize kuri Instagram, wowe uvuga ati mutore uyu mukobwa.
ni ibintu byiza byaranshimishije nese mbona ko hari ikindi kintu arabandi bantu nungutse hari izindi mbaraga zigiye kwiyongera so bintera courage ndavuga ngomba gutegura cyane ibintu byanjye kugira ngo ntazayamutenguha nyine ko ikizere yari yakimbonyemo so ni ibintu byanshimishije nungutse abandi bantu bashya batanzania cyane cyane bamukunda so nanjye bahise bankunda rero batangira kunsupportinga bamwishyuye amafaranga angahe kugira ngo uraga postinge ntabwo hari abantu bavuga bati ari umukobwa yakubise hasi kofi kuri kampeni oya ntabwo namwishyuye yamfashije nyine nk'inshuti warabimuganirije ariko usa nk'ubimusaba yabonye post zanjye z'uwo muntu wo muri famiye arangije aravuga ati kandi kubona nyine arimo muri kumupostinga cyane byagenze bite aramubwira nyine ndi mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda aravuga agomba kunsupportinga akabwira abantu nyine bakantora ari amafoto se yose yari ayafite ari amafoto yawe yapostinze akurikizaho n'amafoto nk'atanu gutyo agiye atandukanye yabonye nyine ahantu bayapostinze cyane bayamwoherereje oya ntabwo ari njyewe Linda wowe nabonye umwe mu bastari bo muri diaspora gupostinga wambwiye ngo uzi kuganira mu kanya ndagufata we mupfana iki ni inshuti ya marume hanyuma si wowe wabonye wabyakiriye ute kuko abafana we ni umustari akurikirwa n'abantu benshi ukibona gupostinga wabyakiriye ute narishimye numva ko uko biri kose atari abanyarwanda gusa bashyigikiye hari n'abandi banyarwanda bari hanze bashyigikiye narishimye muri make hanyuma abantu mudukurikiye aho hasi muri kuhabona nimero mushobora kutwoherezaho ubutumwa please nta guhamagara ni nimero koherezaho ubutumwa bugufi cyangwa ukatwandikira kuri WhatsApp ikibazo cyangwa igitekerezo waba ufite kuri abo banyampinga bacu abakobwa mbere yuko baza batubwira imishinga yabo mbere yuko ahubwo baza batubwira uko babatora reka baze batubwire imishinga yabo Leya ubu nitukugira misi twizere iki dutegereze iki uyu mushinga wanjye ni uwo gukurura urubyiruko cyane cyane mu mwuga w'ubuhinzi gushishikariza urubyiruko ubuhinzi yego kuko hari ikibazo cy'urubyiruko rwinshi rw'abashomeri kandi nk'uko tubizi urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu so njyewe rero nshaka kubazana mu buhinzi kuko dufite n'ikindi kibazo cyo kutihaza mu biribwa niyo mpamvu nshaka gushishikariza urubyiruko cyane cyane kujya mu mwuga w'ubuhinzi kugira ngo tubikore dushyizemo imbaraga kandi tubikore bya kinyamwuga bityo twihaze mu biribwa ndetse dusagure n'amasoko wowe ubuhinzi wigeze ubukoraho narabukoze cyane hari ibirayi bimeze neza bimeze neza ariko muri 2018 niba ntibeshye umwe mu ba Miss Rwanda ni Mega nimba ntibeshye nawe yari afite proje y'ubuhinzi isa neza nk'iyo yawe ntabwo waba warakoze copy paste oya Megan proje iri cyane cyane iri theory njye nshaka gukora iri practical nanjye nkunda ubuhinzi buriya nizere ko nanjye bizangeraho ni karibu nyinshi yes leader proje ni iyihe nanjye biranagaje cyane nanjye ni ubuhinzi n'ubworozi ntabwo nari nzi ko ariyo proje bivuga ngo wagira ngo nabatumiye mbizi ibintu byose ndi kubona mugenda mubihuje nawe ni ubuhinzi tubwire wowe urateganya kubikora gute njye mpamvu nashyize imbaraga nyinshi mu buhinzi
nuko nasanze 85% kw'ijana by'abanyarwanda dutunzwe n'ubuhinzi ikindi nuko nabonye ubuhinzi ntabwo urubyiruko rwitabira ubuhinzi ahubwo urashaka kujya muri bya bindi rwize kandi domaine usanga bamwe barizemo usanga ari ubuganga bakeneye nyine akazi ko mu biro akazi kandi akazi ntabwo kari gukunda kuboneka cyane niyo mpamvu ubona urubyiruko rwugarije no kubura akazi so ndagira ngo urubyiruko ndushishikarize kuba rwagana ubuhinzi kuko dufite Imana yaduhaye ubutaka bwiza bweramo ibihingwa bigiye bitandukanye so niyo mpamvu nshaka kubwira urubyiruko ko rugomba kuza mu buhinzi nk'uko bibona umubare munini w'abanyarwanda dutunzwe n'ubuhinzi ikindi ni uko Leta y'u Rwanda ishaka kongera inganda mu Rwanda so ndakeka ko izo nganda nta kuntu bazazongera hari imwe mu bihingwa bakunda kwita ibihingwa ngandurabukungu bw'igihugu cyangwa se mu rurimi rw'icyongereza babyita cash crops hari ibyo bihingwa bicyohereza hanze njye rero ndashaka ko ibyo bihingwa birekera koherezwa hanze ahubwo izo nganda tukazongera mu gihugu tukajya tubikora hano mu gihugu ahubwo tukohereza produits avuye muri ibyo bihingwa byacu kamere tukabyohereza hanze hanze wowe waba wari gusukura ubuhinzi yego narabukoze ubuhinzi iki ntabwo ndashaka iki ariko nyine hanyuma mbere y'uko njya ku butumwa butandukanye abantu bari kohereza ku bwinshi banza wibutse reka duhere kuri Linda banza wibutse nimero yawe nuko bagutora amazina ni uwo Nkusi Nkusi Linda nimero yanjye ni 32 abashaka kunshyigikira cyangwa se kuntora ni ukujya handikirwa ubutumwa bugufi ukandika ijambo Miss ugasiga akanya ugashyira 32 ukohereza kuri 15/25 cyangwa se ukajya ku gihe aho bari gutoreraho online ukareba ifoto yanjye amazina yanjye na nimero yanjye 32 wasanga handitseho tora ugakirikaho bahita bwa bakoze gutora Nkusi Nkusi Linda wasanga handitseho tegereza ugategereza nk'uko bari kukubwira yes kugeza ubwo ubu umaze kureba guheruka kureba ku majwi ufite votes zingahe online ntabwo biri mu 1600 yes nanjye mperuka ubwo mperuka kureba mbere yuko twinjira mu kiganiro byari 600 birengaho gutyo Lea wakunze kwibutsa abantu ko bagutora nanjye kuntora ni ukujyandikirwa ubutumwa bugufi ukandika ijambo Miss ugasiga akanya ukandika nimero 27 hanyuma ukohereza kuri 15/25 ahandi wajya ni ku gihe hanyuma ukareba amazina yanjye ni Mutesi Lea hariho n'ifoto yanjye ugakanda kuri tora yes kuri tora ubwo uheruka kureba urufite votes zingahe 41 hafi 41 ya mperuka uri imbere uri mu bari imbere yes ariko abantu nyine bakomeze babatore hanyuma reka tunyuze amaso mu butumwa bugufi abantu bagiye batwoherereza hari uwitwa Anik Kicukiro ati ndabona mwatwitse ngo abakobwa barasa neza cyane nawe ati salama iva umeze gute Lea yubahwe kabisa ni Isaac ndabemera urakoze cyane Isaac nawe ati mbega abakobwa beza turabakurikiye I Karongi kandi turabakunda murakoze cyane Karongi yavuze ati avuka he ntabwo yatubwiye uwo ari we ariko Lea tubwiye ko avuka I Musanze Linda Iburasirazuba ok ubwo turumva yasubijwe uyu ati Linda turagushyigikiye ni Nkotanyi urakoze cyane Nkotanyi uyu ati ni gentille igishyeshye mubambarize aho bize bose primaire kuva primaire ako bamubwira seven yes ni ishimwe ndabakurikiye hano I Kabuga Nkusi ndamushyigikiye kabisa amahirwe masa tubari inyuma hanyuma mbere y'uko turi kugana ku musozo Linda na Lea hari aba Miss twagiye tubona imishinga yabo bayivuga mbere y'uko irushanwa riba ariko irushanwa ryarangira tukayibura mwebwe duhere kuri Lea ni ikintuhe mwihariko ufite ko wumva ko umushinga wawe ugomba kuzawushyira mu bikorwa cyangwa se nutajya muri Miss cyangwa utaba Miss ubwo bizaba birangiriye aho ngaho umushinga wanjye uko byagenda kose ngomba kuwushyira mu bikorwa
kuko nzifashisha nini abanyampinga bandi turi kumwe mu irushanwa ndetse n'abatowe imbere tugana umwuga w'ubuhinzi kugira ngo tubere abandi urundi rubyiruko rusuzugura umwuga w'ubuhinzi urugero ku buryo nabo bakwitinyuka bakabona yuko atari umwuga ko kusuzuguritse nk'uko babitekereza ahubwo bakaza tugafatanyiriza hamwe tukongera umusaruro. Yego Linda, bimeze gute? Ubu niyo udatorwa proje bizabirangiriye? Oya, natorwa proje nzayikomeza. Impamvu uri gushinja wenda abandi ko batigeze bakora hari ujya mu mwuga utawukunda ariko iyo ukora ikintu ukunda nta icyaba cyose uragikomeza. Yego. Yes, yagize ati abo bashiki bacu icyizere bagiwe ndumva ko tuzagipfusha ubusa. Icyo nababwira amahirwe masa urugendo rurakomeje. Ni Gatoyi Emmanuel undi yagize ati batubarize nimba bafite aba boyfriend. Eva, urakoze cyane. Kamere kuri ne. Nena. Ntawe. Linda. Nanjye ntawe. Ntawe. Ubu ntawe hari biriya. Ubu ntawe muntu wese uterwa ishoti nona. Yes, hanyuma n'igihe kiba kiri kutwirukansa ubutumwa ubwo ni bwinshi bari kukomeza kohereza ndagira ngo turi kugana ku musozo byibuze ijambo rimwe kuri buri muntu icyo yumva yabwira abakurikiye BTN muri aka kanya icyo yumva kimuri ku mutima umva wabwira n'abakunzi bawe ubakusaba gukomeza kugutora. Reka duhere kuri Linda yatwamuhereyeho kenshi. Icyo nabwira abakunzi banjye ndabanza kubashimira cyane kubw'inkunga bari kuntera. Ikindi ni ugushimira abateguye abagize n'igitekerezo cyo gushyiraho iri rushanwa ry'ubwiza. Ndabashimira cyane kuba barabashije kubona ko bagomba kuzamura abana b'abakobwa. Ni ikintu gikomeye kandi cyiza. Murakoze. Nta kintu nabwira abantu badukurikiye ni ukubashimira abakomeje kunshyigikira no kuntora nsaba n'abandi gukomeza kunshyigikira muri aya marushanwa. Ikindi ni ukubabwira bakomeza kwirinda Covid kugira ngo turebe ko iki cyorezo cyagabanuka tugasubira mu buzima busanzwe bakurikiza amabwiriza yashyizweho n'inzego zibishinzwe kugira ngo iki cyorezo tubashe kugihashya muri rusange. Yes, murakoze cyane, mwakoze kuza. Akabazo ka nyuma tugiye gusorezaho, hobby yawe ni iyihe Leya? Traveling. Traveling. Ni uko ari byo wiga? Oya. Linda, wowe hobby yawe ni iyihe? Ni ugusoma. Gusoma? Ukunda gusoma byatari? Yego. Mu mwaka usoma nk'ibitabo bingahe? Byinshi. Yes, mwakoze cyane, mwakoze kwitabira ubutumire bwacu kuri BTN by'umwihariko mu kiganiro Abamara Showtime. Reka tubifurize amahirwe masa bakomeze babatore. Leya ni nimero 27. Linda 32. 27 na 32. Mukomeze mubashyigikire kandi tubifurize amahirwe masa ikamba muzaryo kandi mugiye gukana muzibuke kugaruka. Hari abagiye gukana bagahita banga no gutanga na interview kugira uzamubona ibyo ikibazo. Tuzagaruka. Twizere ko atari kumwe bizagenda. Rero mwakoze mwe mwese twabanye muri Abamara Showtime y'uyu munsi. Nta ngaha dusoreje. Reka nshimire cyane Jeff Orori kuri Technique, nshimire Pacific Orori kuri Kamera, namwe mwese mwadukurikiye, abohereje ubutumwa, abatabwohereje mudukurikiye mwicishikiye. Mwakoze cyane. Nge nitwa Ivan Eltier, Abamara Showtime, naho ku wa gatandatu w'icyumweru gitaha turi kumwe na Vodi.